Ibihe byiza byuzuyemo amahoro n'imigisha biva ku Mana bakunzi bacu mwese tubana kuri Gozaf TV umurambo mu magambo arambuye ni Good Samaritan Fellowship YouTube channel dusangiriraho amakuru ubuhamya ibiganiro ubuhanuzi ibihangano imikino n'ibindi byose bifite aho bihuriye n'iyobokamana ridafite idini cyangwa itorero ribogamiyeho muri kubibona mu mutwe w'amagambo ku bakoresha ikinyarwanda mwayibonye ngira ngo mudukurikiye muri hirya no hino mu ntara enye z'igihugu urasirazuba burengera bwaryo amajyepfo amajyaruguru ndetse n'umujyi wa Kigali mwese tuba turi kumwe bari mu ntara ya gatandatu ndavuga muri diaspora ku mugabane w'i Burayi muri Amerika y'amajyaruguru muri Oceania cyangwa mu bya Australia muri Asia mu Buhinde no mu Bushinwa aho ngaho naho mujya mudukurikira muhehereye hari n'abaturanyi bacu bumva ururimi cyane cyane mu gihugu cy'u Burundi n'ababanyi bacu kabisa kimwe no muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabo baradukurikira mwese rero aho amasaha yanyu ageze reka mvuge nti ibihe byiza mu mutwe w'inkuru turaganira ku munsi w'abakundanye cyangwa se bafashwe nk'urukundo Saint Valentin turebe Valentin ni muntu ki uwo se cyangwa se umutagatifu Valentin ni muntu ki umunsi se wa Saint Valentin ni munsi ukorwaho ibiki wari ugenderewe iki se muri iminsi bikorwa bite nitumara kureba uko bimeze mu isi cyangwa se muri rusange icyo amateka abivugaho turaza none no kwihuza n'iyobokamana turebe uko mu muca gikristu ibi bintu byo kwizihiza Saint Valentin bikorwa ndetse no ko Valentin ubwe afatwa turaza kuba turi kumwe n'umupadiri umwe muri kiliziya gatolika dufashe gusobanukirwa neza ibyo uyu munsi agendeye ku kwemera ndetse n'amateka akura muri kiliziya abereyemo umukozi w'Imana kuri inshuro ndi Lucky Van Rukundo nkunda kubasaba nti mukore subscribe kugira ngo tutagira ikijya kibacika wajya no muri comment ukatubwira uti inkuru zanyu cyangwa se ibiganiro byanyu ndumva byagenda bitya mwakongera mwibi mwakuramo ibi hari inkuru se mfite hari icyifuzo ikibazo inyunganizi ubufasha cyangwa se ikindi cyose muri comment rwose watubwira cyangwa se ugakoresha WhatsApp yacu ni guteranya 250783 guteranya 250783 82 iyo nimero kuri WhatsApp wanayihamagaraho munyemere mukanya gato nze turambure iki kiganiro witeka guha umugisha wowe turi kumwe bisa nk'ibikigoye kumenya neza Valentin arinde ndetse n'icyo yakoze kuko hari inkuru nyinshi zaba hirya no hino ku isi zagiye zituma hakorwa uyu munsi cyangwa se umunsi ugirwa ibiruhuko cyane cyane Kristo no mu mico itandukanye mu idini rya Katolika bafite aba Valentin batatu batagatifu bitiriwe uyu munsi bitwa Valentine cyangwa se Valentinus ariko babiri muri bo nibo bamenyekanye cyane nka Saint Valentin cyangwa se batagatifu ba Valentin birashoboka ko umwe muri aba ngaba yaba ariwe cyangwa bose aribo ukerebye cyangwa se uciye mu mateka muri rusange utitaye ku idini cyangwa itorero cyangwa se umuco umunsi wa Saint Valentin wizihirwa hirya no hino mu mico itandukanye ku itariki ya 14 Gashyantare ariko bikomotse mu bakristo ho mu burengerazuba bw'isi birumvikana aho havugwa inkuru ebyiri harimo umumaritire w'umukristo wiswe Saint Valentin ndetse akaza n'umupadiri n'ubundi wiswe Saint Valentin byatumye rero ubuzima ndetse n'iherezo ryabo n'ibikorwa byabo bivugwa hirya no hino bikaza kwigarura imitima ya benshi mu bakristo n'abantu mico itandukanye hirya no hino ku isi kugera no mu bakundana mu isi y'ubu ngubu abo bantu rero cyangwa se aba Valentin babiri biyongeraho undi mu Valentin w'umwarabu nawe wo mu majyaruguru ya Afurika icyo bahuriyeho cyane cyane aba babiri ni uko umwe yari uw'i Roma n'undi nawe akaba umukatolika w'ubutaliyani aba bose ngo babayeho ku ngoma yahariya i Roma nyine bakora ibitandukanye n'ibyo umwami yavugaga hanyuma biza kurangira bishwe rwose
witwa Pope Canisius wa mbere cyangwa se Papa Canisius ni waje kwemeza ko uyu munsi ujya mu minsi yizizwa mu bakatolike b'i Roma cyangwa se muri kiliziya katolike hari muri 1496 kwa 14 kwezi kwa gashyantu cyangwa se kwa kabiri baza kwemeza ko uyu Papa w'i Roma aza kugirwa mutagatifu kuko yari yitabye Imana muri 1699 bityo uyu munsi uza kuba umunsi udasanzwe muri katolike by'umwihariko abakundana nabo baza gufata uyu munsi bawugira umunsi wabo ngo babakundanye cyane cyane kubera itariki ya 14 itariki 15 hari icyo yari ivuze kubijyanye n'uburumbuke mu gihugu cy'Ubutaliyani turaza kwirambura mu kinyejana cya 18 mu Bwongereza naho haje kuvuga izindi nkuru zajyanye na Valentine zaza gukurura ibyo guhana indabo kuguhimbirana imivugo indirimbo kusohokana mukajya hanze ndetse no kwandikirana amagambo atandukanye ariko byose n'ubundi byavuye kuri Valentine umwe w'i Roma twababwiye tuzane kugarukaho mu kanya gato cyane uyu nguyu we yagize atya ngo arafatwa arafungwa amaze gufungwa ku munsi wa nyuma yandikira ibaruwa ayandikira umwe mu bakobwa wari umufunze ubwo n'umwe mu bakobwa bamuciriye urubanza ariko umukobwa yari yafite ikibazo cyo kutabona yari afite ubumuga bwo kutabona hanyuma uyu Valentine w'i Roma aza kumukiza mbere yuko afungwa ari muri gereza rero bivugwa ko uyu Valentine wari ufunze nyine yavuganaga na wa mukobwa yakijije kandi uwo mukobwa wibutse ko yari umukobwa w'umwe mu bafunze uyu Valentine gusa ubutumwa bwo bwa nyuma bwandikirwaga nyine uyu mukobwa wa ufunze Valentine arabwanditse arangize yandika ngo from your Valentine cyangwa se kuva kuri Valentine wawe iyi biruro ikunda gukoreshwa n'ubundi n'abakundana bo muri iyi minsi cyangwa se benshi hirya no hino bifurizanya ibihe byiza kuri uyu munsi bakandika ati from your Valentine cyangwa se bivuye kuri Valentine wawe nuko bakunda kubibwirana naho byakomotse hanyuma mbere yuko twumva ibya padiri rero se Valentine cyangwa se Valentine umwe w'i Roma yapfuye mu kinyejana cya 3 nabwiye kuri muri 1639 uyu ngo umunsi we cyangwa se niwe ntandaro yo ku wa 14 gashyantare ubwo iyi ni inkuru imwe aho yari ari rero sasa cyangwa se yari afungiwe hari abandi ba maritiri benshi bari kumwe babanaga nawe ariho bagiye batanga aya makuru nubwo kiliziya gatolika yakomeje kugufata uyu se Valentine nk'umutagatifu ndetse bakanizihiza umunsi we gusa yaje gukurwa mu gitabo cya General Roman Calendar muri 1969 kubera ko ngo habuze amakuru ye neza mpamo yizewe agaragaza ibye n'ibikorwa bye byatuma bamugira babakomeza kumufata nk'umuntu w'intwari ariko mu batagatifu basa nk'abamukura kuri kalendare hari abandi rero bavuga ko uyu nyine Valentine yari umupadiri w'i Roma akaba ndetse n'umufizisiye yigishaga cyangwa se ari umufizike ni ubugeni yari umunyabugeni ukomeye cyane uyu nguyu hamwe n'abandi ba maritiri rero babayeho mu gihe kibi cyane cy'umwami w'abami Empire Claudius wa kabiri Cothicus hari muri za 270 uyu nguyu ngo yaje gushyingurwa rero ahitwa Via Flaminia ashyingurwa na Papa Julius wa mbere nk'uko bivugwa ndetse Julius ya mbere yaje kubaka bazilika hejuru y'igituro cyose Valentine mutagatifu Valentine hari n'abavuga rero kundi mu Valentine nawo mutaliyani aho bita Terini mu Butaliyani nyine uyu nawe ngo yari mu maritiri cyangwa se mu maritiri nawe bigaragara ko inkuru ze ziva i Roma ndetse akazana nawe gushyingurwa i Terini aba Valentine babiri rero ni abagarukaho muri kiliziya gatolika dukurikije dufite ngo ni aba legend cyangwa se legend nyine inyandiko z'abantu bafite ubuhamya bakoye hariya ngo ibaruwa cyangwa se inyandiko ivuga ngo from your Valentine cyangwa se kuva kwa Valentine wawe byaturutse muri gereza aho uyu mu Valentine wa mbere y'i Roma yari afungiye ko yarakatiwe ibihano bitatu birimo nyine gufungwa gutotezwa ndetse no kwicwa noneho ajya gupfa nibwo aje kwandikira umwe umwana umwe wari wamufunze yari yakijije ubuhumyi cyangwa se ubumuga bwo kutabona arangije rero aramwandikira ngo iyi baruwa yaje kumenyekana cyane rero ituma abantu bakunda nyine kwandika ibi bintu hari abavuga ko uyu munyabugeni cyangwa se uyu mufizisiyeri nawe mu katolike w'umupadiri w'i Roma
yakubiswe kugeza apfuye kugira nyine cya Claudius wa kabiri wayoboye ubutaliyane mu mwaka ntagiye mu cyo cyagezemo hari muri 268 kugera muri 270 niho yaje kuyobora ubwo ari na mpamvu uyu nyine uyunde uyu Valente yaje gupfa muri 39 ubwumva hari ku mwaka wa kabiri w'ingoma ya Claudius ari nawo wabanzaga nyine uwa nyuma bavuga ko rwose yaje kwicwa mbere nyine nyuma yo gufungwa ndetse akagenda nakorerwa n'irindi totezwa umunsi rero wo gupfa kwe cyangwa se umunsi nyine yagiye gupfa yanditse buriya butumwa twagarutseho hejuru bwanditse ngo from your Valentine bakaba ariho byagiye bikomoka rwose hanyuma turebye mu nkuru rero z'ikorwa cyangwa se ibyagiye bikorwa aba ba Valente bombi cyangwa se both Saint Valentines aba bombi bivuga ko rwose bahore ku itariki ya 14 Gashyantare gusa kumenya byinshi kuri we cyagoye icyo wamenya nuko itariki n'ubundi ya 14 Gashyantare wari umunsi witirwaga Juno yari umwamikazi w'Imana z'Abataliyani z'Abaroma Juno yari umwamikazi w'Imana zose z'Abaroma uyu kandi akaba yari umwamikazi w'abagore mu gihe cy'amakwe n'amakwe akabera umwamikazi kuwa 15 Gashyantare wowe wari umunsi utangira ibyo kwitaga ngo ni ibyitwa Feast of Rupercalia muri ibi birori cyangwa se muri iyi minsi mukuru idasanzwe yitwaga Feast of Rupercalia hari mu Baroma abahungu b'Abaroma bajyaga gutya bakandika amazina y'abakobwa ba Roma bakayandika ku bikoresho cyangwa se nabaga bafite hariya hanyuma muri ayo mazina kariho hatoranyirizwamo uwo baza kujyana muri izi festival cyangwa se muri iri serukiramuco ni muri ubwo buryo rero uyu munsi katufateho umunsi w'urumbuke ku wa 14 bagabaga bandika biriya bintu byo kwandika nyine amazina y'abakobwa ku bikoresho cyangwa se aho habaga harabugenewe bigakorwa n'abahungu bakandika amazina bakubwira ayo mazina akabariza kugenderwaho batoranya abo baza gusohoka cyangwa se uwo baza kuba bari kumwe muri iryo serukiramuco ngaho aho wakura umunsi wa 14 cyangwa se itariki ya 14 Gashyantare bitandukanyije na Kiliziya harimo ko wa 14 wari umunsi wahariwe Juno ikaba imana cyangwa se umwamikazi w'imana z'abaromani yari umwamikazi kandi w'imana z'abagore akaba n'umwamikazi w'imana z'ubukwe nuko byari bimeze iyo ni ingingo iya kabiri twabwiye ko hari uko ku wa 15 ubwo bukeye bwa Saint Valentine yabaye haba ari umunsi twe ngo ni Feast of Rupercalia aho abakobwa aba bandikwaga amazina abakobwa bandikwaga ahabugenewe akandikwa n'abahungu hanyuma bakaza kubagendera batoranya abaza gusohokanwa nuko byagendaga nyuma rero mu matorero cyangwa se mu madini ya gikristo naho bakomeje kugenda bafata uyu munsi bakawugira umunsi ukomeye cyangwa se umunsi mutagatifu ariko nkuko nababwiye nyine papa Gracius uyu nguyu ni waje ni Gracius ntabwo ari Gracius ni Gelasius niwe waje gufata uyu munsi akawugira umunsi mutagatifu muri Kiliziya Gatolika hari muri 1496 nyuma y'ivuka rya Yesu nkuko nabigarutseho hejuru hanyuma munyemere noneho twumve cyangwa twifashishe iby'umupadiri umwe wahariya ku mugabane w'Uburayi uvuga kuri Saint Valentin uyu munsi wa Saint Valentin ndetse n'uko wakwiye kwifashishwa inkuru yatangiye ivuga ati indabyo amabuji imitima ishushanyije y'umutuku n'ibindi bikorwa bya romance cyangwa se n'urukundo ni ibintu byiza pe kandi bikorwa kuri uyu munsi wa Saint Valentin ariko se nibyo ati hari ubwo atari byo twabwiye ko inkuru ya Saint Valentin nyine itari romantike cyangwa atari inkuru ishingiye ku bakundana ngo bashimishanye ahubwo ari inkuru ishingiye ku mico ndetse n'iyobokamana padiri twa Father Frank Ogald wahitwa Whitefriars Street Church in Dublin ni muri Irlande birumvikana hariya mu mujyi wa Dublin yafashe iyi nkuru ayivugaho cyangwa se ayivimuze nk'umupadiri impamvu twamufashije tutakubwiraho iyi Irlande n'uyu mujyi wa Dublin bihure na Valente ndetse naho biza kuba bihurira none n'igisirikare Father Frank cyangwa se uyu mupadiri Frank yagize ati
Valante yari umupadiri w'umuromani wabayeho ku gihe cy'umwampire cyangwa se cy'umwami witwa Claudius. Uyu nguyu yatotezaga itorero cyane cyane mu gihe cye. Ati yaje kwicwa rero azira ko yashyingiye abantu babiri bakiri bato bakundanaga babiri. Ibi byari itegeko kuko hari imyumvire y'uko abasirikare muri icyo gihe badafite abagore cyangwa se ingaragu nibo barwanaga ku rugamba neza kurusha abasirikare bubatse. Impamvu ngo nuko abasirikare bubatse babaga bafite ubwoba bwishobora kuba ku miryango yabo cyane cyane abagore babo mu gihe abasirikare bagiye ku rugamba. Muri make umusirikare ufite umugore ngo yashoboraga kuba ari ku rugamba akarwana atirekuye cyane kubera ko umutwe harimo n'imiryango ye yasize inyuma. Father Frank cyangwa se Padre Frank wo muri Irlande mu gihe wa Dublin akomeza agira ati ntekereza ko rero byari ibintu bikomeye cyane cyangwa se byari ibihe bibi cyane byo kubamo. Ati kuba ufite abagore benshi mutashyingiwe byari byiza kurusha ko umugore umwe n'umugabo umwe bafata umwanzuro agashyirwa mu buryo bwa Gikristo. Ati bityo rero hari igihe cy'uko ubukristo bwa buri kwiyongera ndetse no kwizera kwa Gikristo kuri kwiyongera. Ubwo kwizera kwa Gikristo rero kwatumaga abantu bashyingiranwa ari babiri bityo bigatuma basa nk'abizirikanyeho mu maso y'umwami Claudius. Byashobora gutuma abagabo badakora urugamba neza nguko byagenze. Hanyuma rero ngo uwabashyingiraga cyangwa se warabashyingiye yumva ko yakoze ikosa. Igitekerezo cyo gushyingira abakristu babiri mu buryo nyine bwa Gikristo ngo cyararwanyaga cyane cyangwa se cyasaga nk'ubwiyahuzi bigatuma bikorwa mu ibanga kuko uwabikoze yashoboraga no kwicwa. Nguko Valante, uyu mupadiri Valante yaje gufatwa yashyingiye abakundana babiri hanyuma agafungwa agatotezwa azira gushyingira abantu itegeko ryari ribusanyije n'iry'umwami w'abami Claudius wa kabiri. Nguko uko amateka bivuga. Father Frank cyangwa se uyu mupadiri Frank akunze kuvuga ati umwe muri abo bantu bagombaga gucira urubanza Valante yari umuroma umwe w'amategeko yitwaga Asterius. Uyu Asterius yari afite umukobwa wari ufite ubumuga bwo kutabona. Ubwo bumuga bwaje gukizwa na Valante ubwe wagiye amusengera cyane ndetse akanamusabira ku Mana kugeza ubwo Imana imukijije. Imana inyuze kuri Valante ikijije umukobwa wa Asterius w'umunyamategeko ugomba gukatira ndetse no gucira urubanza nyine Valante. Bivuga ko rero mu mwaka wa 1999 kandi nababwiye Valante yaje gukatirwa igihano kiri mu bice bitatu harimo nyine igice cyo gukubitwa guterwa amabuye ndetse nyine ku byose byagomba kurangira yitabye Imana azira gushyingira abantu bo butemewe. Iyi nkuru rero ivuga ko ubwo yendaga gupfa cyangwa se yari mu guhumeka umwuka we wa nyuma Valante yaje kwandikira ibaruwa umukobwa wa Asterius nubwo Asterius yari yamufunze aravuga ati from your Valentine. Bivugwa ko rero ngo uyu mukobwa wa Asterius yajya yandikira na Valante ubwo ari muri gereza. Padiri akomeza avuga ati njyewe icyo Valante bisobanuye kuri njye nk'umupadiri bisobanuye ko hari igihe abantu tugomba gufata ubuzima bwacu tukabushyira mu murongo wa nyawo ujyanye n'ubukristu kugeza no ku munota wa nyuma kuko mu gihe umwuka wera cyangwa se mutagatifu gihari byashoboka no kugera ku rupfu. Inkuru za Valante zakomeje kugera hirya no hino ndetse zigera zivuga ko ngo hari ibisigazwa by'umubiri wa Valante yari kujyanwa nyine ahitwa Whitefriars Street Church rumwe mu nsengero. Bivuga ko umubiri wa Valante washyinguweho harahubatswe abazareka twababwiye mu Butaliyani hari Eterna ndetse akaza n'ahangaha muri Irlande aho biri hambere mu Butaliyani ko haho ni muri Irlande. Abantu benshi rero baza muri Irlande mu mujyi wa Dublin kuri urusengero rwa Whitefriars Street Church bakaza kuhasura nk'ahantu nyine hatagatifu haguye cyangwa se hashyinguye umutagatifu. No kubigenda ati rero Valante ubwo turya kuvuga ibyo Padre Frank yavuze cyaje gukomeza kumenyekana rwose nk'umuntu ukomeye ariko biza kugenda mu bakundana. Ati kubera ko mu nkuru ze harimo n'ubukwe ndetse hakaza kuzamo no kwitangira abakundanye ngayo nguko amateka ya Valante w'umutagatifu
Mvuze muri make rero icyo dusanga mu ahangaha turasangamo ba Valentin batatu havugwa babiri cyane cyane Valentin w'i Roma na Valentin wa Terni bose byari kurangira inkuru zabo zirangizwa ko baje gupfa bazize ukwemera kwabo kurimo kurengera bakundana kabwiye ko aho bihure n'igisirikare rero ari uko impamvu umwami w'abami yabuzaga abantu gushyingirwa suko yari yanze ubukwe nyirizina ahubwo yari yanze ko abasirikare bashyingirwa cyangwa se basore n'abagabo benshi bashyingirwa bikaza gutuma mu gisirikare higanje abagabo benshi kandi abantu b'ingaragu barwanaga nyine nk'abadafite icyo guhomba kurusha uko abantu bafite imiryango babaga batekereza ku miryango basize ahandi twabwiye nyine ko iyi itariki ya 14 Gashyantare yavuye tukabwiye ko byaturutse kuri Juno akaba yari umwamikazi w'ibigirwamana byose byahariye mu Butaliyani by'uburumbuke ndetse bikaba byafite n'ahantu bihuriye n'ubundi n'umunsi wizihizwaga mu Butaliyani aho abasore bafataga amazina y'abakobwa bakayandika ahantu bityo akaza gukurwamo ayo basohokana bo kwa 15 Gashyantare urumva ko byose bifite aho bihuriye n'uburumbuke urumbuke rero ni ukubana ni ugukundana ngibyo ibiri hanze y'uwo Kristo gusa tugende kuri padiri yavuze tukagendera ku rugendo rwa Kristo cyangwa urugendo rujya mu ijuru turimo urugendo tubayemo uyu munsi rwose ni mwiza ku bakristo cyane cyane mu idini ya katolika mu idini ya katolika rwose ni mwiza cyane ariko nanone urubyiruko cyane cyane abagikunda cyangwa se bafite abo bakundana nawe ni umunsi mwiza wo kuzirikana abo mukundana mukababera intwari kugeza n'aho bidashoboka ndetse mukanigisha urukundo rwa nyarwo ariko ntibize kuba bimwe by'abubu aho bumva ko Valentin nyine ari umunsi wo gukora kurya avance cyangwa se gukora ibizakorwa igihe cyageze aho usanga abantu basohokanye bagakora imibonano mpuzabitsina bagakora ibisa nko gushimisha imibiri aho guhaza ubugingo nyemerera ngushimire wowe twabanye muri ikiganiro nkwibutse ko ariko mu Rwanda turacyari mu gihe cyo kwirinda Covid amabwiriza nyaboneye muyakomereho cyangwa se tuyakomereho ntaba ari njye wandura cyangwa nduza abandi coronavirus mukomeze kubana natwe subscribe comment like byose birakenewe ndetse ushaka no kujya muri WhatsApp group ya Gozaf TV family reba aho ngaho hasi rwose muri details inkuru urahita ubonaho link kandi mo uhita usanga muri group ndabashimiye mbifurije umugisha ishya n'ihirwe ndi Lucky Van Rukundo.